Bakunzi ba KOP rero twongeye kubasuhuza tubifuriza ishya n'ihirwe. Turi kuwa mbere dutangiye icyumweru cya nyuma cy'ukwezi kwa 10 2025. Uyu munsi ni tariki 27. Twahinduye umuvuno uyu munsi, turacyakorera ku Gisozi nk'uko bisanzwe iteka, ariko twimutse noneho twaje gukorera ikiganiro mu busitani bwiza bwa Kwetu Vaganza. Kwetu Vaganza ni ahantu heza cyane, mu kanya muraza kubibona, hari jaride, hari serivisi nziza, bafitemo icyo kunywa, bafitemo sauna, massage, bafitemo byinshi. Ni ahantu heza cyane kandi hari amafu nk'uko mubireba. Tugiye kwinjira rero, ariko ntibyibagije ko nubwo Kwetu Vaganza SPA ari abafatanyabikorwa bashya, tubibutsa ko mu bijyanye n'inyubako mugomba kwibuka ko dufite undi mufatanyabikorwa witwa Premium Construction Group. Premium Construction Group bakugira inama mu bijyanye n'inyubako, mu bijyanye n'ibikorwa remezo, mu bijyanye n'ubutaka. Ubujyanama barabukora, bakakora inyigo, bagakora design, hanyuma barangiza bakakubakira. Byongeyeho bakakushakira, udafite umwanya wo kumanaginga inyubako yawe cyangwa umutungo wawe utimukanwa, bakaba babigiramo uruhare. Mwabahamagara rero kuri 0784425057 cyangwa se kuri 0785559046. Dukorana nabo mu rwego rwo kugira ngo tumenyekanishe ibyo bakora. Tuzajya dusura n'amashansiye yabo, hanyuma nk'aho ibyo bidahagije tubahamagare baze batange inyigisho kuri KOP, bigisha abantu ku bijyanye n'imicungire y'ubutaka n'inyubako. Aha handi bakubwira ati aha hantu ubutaka ni inombe, ntabwo ari ubwo kubakamo inzu ijya hejuru. Bakubwira ati ahangaha hasaba inzu iri hasi, cyangwa se bakubwira bati shyiramo itaje. Abo ni abafatanyabikorwa bashya. Hanyuma bibutsa ko Green Tech nayo yabazaniye icyo twise vitamine ya moteri. Ni amavuta yitwa X1R uvanga na essence cyangwa na mazutu, imodoka ikanywa gakeya, wayashyira noneho muri moteri ikagabanya bya byotsi. Mbibutsa ko byabaye itegeko noneho ko umuntu, ikinyabiziga cyose kizajya kijya gupimwa, kigapimwa imyotsi. Bivuze ngo rero noneho bizaba ari itegeko, aho kugira ngo ujyane ikinyabiziga bakirega imyotsi ugaruke uze kugura amavuta ya X1R, byiza ni ukuyagura mbere kugira ngo utazahora usiragira. Nabo rero mwabashaka kuri 0782962680. Twagiye muri Kwetu Vaganza. Ubusitani bwiza ngira ngo murabubona, uburabo buratoshye nk'uko mubibona, ibiti byiza. Ni ahantu heza cyane kandi ntabwo ari kure ku Gisozi, hafi en face ya Romantic Garden. Ni kuri kaburimbo, umuhanda urahagera. Hari byinshi byiza mwagombye kuhabona, mukaza mukota n'aya mahumbezi, ngira ngo murabibona ko hari ibiti byiza. Ikiganiro cy'uno munsi rero nabateguriye ni ikijyanye n'ubuzima, uburezi, imibereho muri rusange. Ku cyumweru twakoze urugendo tujya mu karere ka Nyanza, duca mu karere ka Bugesera, tugenda tureba uko ibintu byifashe. Reka mpere inyuma. Ngeze mu karere ka Nyanza nihutiye kujya kureba umudamu nababwiraga w'inzobe, wari ufite za ji basabye ko zimenwa nyinshi cyane, n'ubwa mbere nari nzibonye, ariko narabikunze ko urumva itangazo ryatanzwe na polisi na RIB ryahise rigera i Nyanza mu marembo ya Paroisse Anglikane ya Hanika. Uwo mudamu ejo nagiye kumusura n'agahinda kenshi, ndamubaze se za ji wazishyize hehe? Nagira ngo ni nanjye nazitangaga. Ati mwaratubeshye, mwaraduhombeje, ati twarazinyoye. Ntese mwarazinyoye wawe wazimara? Ati nahaye n'abavandimwe nta kuri byari kugenda. Ati mwaradutunguye, ntimwaduhaye nibura ukwezi ngo twitegure ko tuzahomba. Nuko ubwo nyine ndamwihanganisha, hanyuma ndigarukira muri ya nzira mu gutaha. Birumvikana mu murenge wa Busoro bari baduhaye karibu, inyanya nyinshi ku muhanda, kuva ugeze ku kiraro cya Rwabusoro uhita ubona abagabo n'abagore b'ibikwerere bari gutandika, bari gupakira inyanya mu bintu bimeze nk'amakese ya byeri. Ariko
bigaragara ko heze inyanya, intoryi n'udusoko twaremye, ariko tugaye akagari kamwe niba ari ako muri Muyira gafunga amatuwarete, noneho abakeneye kugira icyo abakeneye kwihagarika bakihagarika aho babonye. Ngira ngo gitifu wako kagari arahita nyumva uyu munsi kuwa mbere ibyo byose byasabye ko abashinzwe amasuku ye bica icyo twitaga kera kwica ingwe. Ubwo nicyo babanje. Ibyo rero nabyo bari kugira ngo tugire ibikosoka. So mu murenge rero mu murenge wa Kamabuye aho twageze twasanze abana barimo batoragura udusimba tukunda kugwa imvura iyo yatangiye kugera mu butaka, bamwe bita inswa, abandi bakatwita twegegeri. Ni udusimba tw'amababa abiri, ariko iyi mvura yabaye nyinshi twazamuka kubera gukubita amababa akamanuka kagahinduka akantu kameze nk'ikise nk'umuswa, kakagenda ku butaka kagatangira gusa naho gacukura. Bavuga rero ko hari abantu twahasanze abana baje kudufata ngo bajye kudukaranga baturye. Hari abavuga ko ngo twaba tugira vitamine, hari n'abagira inenesi badashobora kuturya, ariko twaraguye twinshi ku buryo umuhanda ukubona umuhanda waranduye kubera two. Nari maze nanabibonye hano mu Kagarama hejuru kuri Mpinga ya Nyanza, naho twaraguye ari twinshi. Hanyuma ubwo mu gihe nkitegereje nabajije abantu benshi ku magurupe mbaza kubijyanye no kugwa kwinswa n'isenene, na mugenzi wanjye aranyunganira avuga ati ibijyanye n'ibihumyo, imegeri, indenganzira, ibyobo byo bigenda bite. So ni ibintu bisaba twashaka kumenya ngo biza habaye iki, hanyuma kuki bigenda bigabanuka, cyangwa se bifite isomo ki ku bijyanye n'ibinyabuzima. Hanyuma n'abadinutritioniste batubwire niba abo bana cyane cyane abana nibo babirya, ariko n'abakuru bivuga ko babirya nk'isanane, bo byo ndabizi ko n'abakuru bazirya. Ariko se koko harimo ibihe bitunga buzima, proteine zirimo nizihe, cyangwa se byatera uburwayi? Ifoka abantu babimenya, ese bakomeze baturya igihe twaguye, cyangwa se bagirwa ihe nama ijyanye n'imirire. Gusa benshi bavuga ko tugira intungamubiri zishobora kuba zarwanya bwaki. Si icyo gusa rero, nyuma yo kubabona abo bana bageraga muri 20 twabashije kugirana ikiganiro n'abataye ishuri mu rwego rwo kugira ngo tumenye ngo niki ejo hazaza haba abana. Twasanzemo 4, wa 18, wa 17, wa 17, wa 15 na 2 ba 13. Abo bana bataye ishuri bavuga ibibazo, bamwe imyenda y'ishuri, amakayi, igihumbi cyo kurya n'inkweto zifunze ngo z'umukara. Biga kuri école primaire Murago. Ibintu kugira ngo abantu bamenye ayo makuru. Ese koko aba bana bo mu murenge wa Kamabuye nabo guta ishuri? Ese kuba bata ishuri ubwo ejo heza habo hazabera gute? Hanyuma se ku gihugu byo nta gihombo kirimo, niki cyakorwa? Ese ni ngombwa ko abana birwa mu muhanda bazira ko batabonye uniform, batabonye, kandi benshi n'abahanga, batabonye imyenda y'ishuri, batabonye cya gihumbi? Hari igishobora gukorwa. Nzi neza ko abantu bari hano ubushobozi ntago twabubuze, nubwo tutafasha abana bose mu gihugu. Icy'ingenzi nuko haba ari inama, nta murenge ubura bishoboye n'abakene. Ese byashoboka ko mu rwego rw'umurenge wa Kamabuye n'ahandi ikibazo cy'abana bata ishuri nuko tutakigira icyacu, tukumva ko ari ibisanzwe, ariko biba ari ikibazo kuko uhita ubona ko uwo nguwo niba atari kwiga agatangira kujya kwitwa atoragura inswa n'isenene abandi bari ku ishuri, bivuze ngo ejo niwe uzabura umurimo akishakira inzira, niko nabivuga. Ubwo bamwe bakajya no mu bitafitiye umumaro. Donc ntacyo wakwitega bazamarira igihugu bakomeje kuriya. Uko byashoboka kose uwo mubare w'abana bata ishuri wakabaye ugabanuka, abantu babiganiriyeho. Ntago ababyeyi bose bafite ubushobozi bwo kugira ngo bohereze abana ku mashuri, ariko hari uburyo bakunganirwa. Uretse ko hari n'ababyeyi bamwe bafata umwana umwe muri 5, 4 bakiga, undi ntiyige kugira ngo akore imirimo. Iyo myumvire nayo igomba guhinduka biciye mu nzego z'ibanze n'abagira inama abaturage. Abo bantu bari hafi y'abaturage kubumvisha ikiza cy'uko umwana yakwiga, nibura amashuri abanza n'ayisumbuye, cyane ko ari ubuntu. Ariko abo bana bo benshi bagarukiye primaire, nta numwe wageze, hari wagarukiye mu wa 4, hari bagarukiye mu wa 5, kandi bose bakubwira ko bari bashoboye rwose batarabaswa. Uko bishoboka tube twagira
ingamba dufatira hamwe duhereye ku karere ka Bugesera, umurenge wa Kamabuye n'ahandi hari ibibazo uko byakemuka mu murenge wa Kamabuye. Nibaza ko n'abandi bafatiraho isomo bakamenya ngo ese koko aba bana gukora ibarura ry'abana bataye ishuri mu murenge runaka ntago bigoye, ukamenya umubare wabo, buri umwe ukamenya n'ikibazo afite, uwumva atarishaka koko byumvikana bikagira aho umurongo bihabwa, cyangwa bakajya mu mashuri y'imyuga. Ariko abana b'igihugu, kuko ubu igihugu, ahazaza h'igihugu hashingiye kuri abo bana bakibyiruka. Iyo rero tubaretse bakirwa mu muhanda, hari abo nabonye i Masaka birirwa batoragura ibikarito babiri, nabo bavuga ko batiga. Ubwo ni ukuvuga ngo byakabaye byiza ko buri gace, buri sibo, buri mudugudu, buri kagari, buri murenge ugerageza kumenya imibare y'abo bana na buri mwana ikibazo yaba afite, noneho bigashakirwa ibisubizo. Ntago ibisubizo byose biza ari amafaranga, n'ubujyanama bufite icyo busobanura. Niba umubyeyi afite abana 5, umwe agata ishuri 4 bakiga, byaba bivuze ko ari ikibazo cy'umubyeyi, kuko ntago yabona ubushobozi bwa 4 ngo abure ubwumwe. Ni ukubugira inama, niba afite urutoki, niba afite imirima atabasha guhinga akayikodesha, akabonekamo minerivare, kuko Bugesera bo bagira amasambu cyane. Sinumva impamvu baba iyo ubirebye ubona ko ari akarere k'abaturage bafite ubushobozi. So kuba abana bata ishuri ni ikibazo cy'ubujyanama buke ku babyeyi, ni ikibazo cy'ubushake ku barezi, ni ikibazo cyo kutabyitaho kw'abayobozi. Mu bana twahasanze bagera kuri 20, 4 muri bo ntabwo biga. Ubwo ni 1/5. So 1/5 cy'abana b'u Rwanda kibaye kitiga, ngo byaba bivuze ngo uruhare rwabo mu kubaka igihugu mu gihe kiri imbere rwaba rugenda rukendera.